Yesu ashimwe, Yesu ashimwe, icyubahiro kibe icy'uwo mwana w'intama, duhimbaze izina rye. Haleluya cyane. Yesu nashimwe, Yesu nahimbazwe, izina ryayo rihabwa icyubahiro. Ninjye ugarutse, busanzwe muzi amazina yanjye nitwa Bijuru Alliance, niranira muri ADPR, ndi umukobwa ushima Imana, izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Nari mbakumbuye cyane, nari nkumbuye kuganira ku magambo y'Imana. Ni ukuri kose aho uherereye hose udukurikira, ngo haye ikaze mu ijambo ry'Imana. Reka tubanze dusenge mbere ya byose. Mwami Imana yacu, Mana nziza, gitare cy'amahanga, turagushimye Kristo yuko wabanye natwe, waturinze tutarabo kurindwa, izina ryawe rihabwa icyubahiro. Mwami Imana nyagora kugoma Imana, mbere ya byose reka ubanze watweze udutunganye. Jambo ryawe rirambwira ngo ugiye kukuvuga banza ave mu bidatunganye. Mwami Imana nyagora kugoma Imana, turi mu isi yajugunywemo umwanzi Satani, aturasa imyambi uko bwije n'uko bukeye. Niyo mpamvu nkwinginze kugira ngo utubabarire. Ababyeyi bazabyumva uzabeze, abapapa bazumvira ijambo uzababarire ibicumuro byabo mu izina rya Yesu Kristo. Reka amagambo tugiye kumva, reka tubere inkomezi izaduherekeza mu bwami bwawe. Reka ritubere akabando k'iminsi kazaducumbagiza ubwo tuzaba tugeze mu bunyerere, ubwo tuzaba tugeze ahantu Mwami Imana hataringaniye. Reka ijambo ryawe Kristo rizatubere Mwami Imana, ayiwe rizatubere akabando ducume mu izina rya Yesu Kristo. Abazaryumva bafite kwizera, nyemere uzabasoreze kwiyubahisha, uzabane nabo. Mwami Imana nyagura ku ngoma Imana, ubwo bazizerera ijambo, reka Mwami Imana nabo uzabarengere, uzadwane n'ibibahiga, uzadwane n'ababadwanya. Reka Mwami Imana ayiwe uzohereza ingabo nini n'intoya, bihagurukire kubarengera, bihagurukire kubatabara none n'iteka ryose. Amen. Tugiye gusoma amagambo y'Imana ari muri Ezekiyeli igice cya 30. Haranditswe ngo ijambo ry'Uwiteka ryongera kunzaho riti, mwana w'umuntu uhanure kandi uvuga uti, nimwumve uko Umwami Uwiteka avuga ngo, nimuboroge uwo munsi uzabona ishano, kuko umunsi ugeze bugufi. Ni ukuri umunsi w'Uwiteka uri hafi, uzaba umunsi w'ibicu, ube igihe cy'abanyamahanga. Inkota izagwira muri Egiputa, kandi umubabaro uzaba muri Etiyopiya. Igihe abasogoswe bazagwa muri Egiputa, bazajyana n'abantu babo n'imfatiro zabo zisenwe. Imana yacabwa icyubahiro. Ngo iri ni ijambo ry'Uwiteka ryongera kunzaho riti, mwana w'umuntu uhanure kandi uvuga uti, nimwumve uko Umwami Uwiteka avuga ngo, nimuboroge uwo munsi uzabona ishano. Iri ni ijambo ry'Imana, ni amagambo y'Imana. Ni ijambo ry'Imana ngo mwana w'umuntu uhanure uti nimuboroge, kuko igihe kirageze, igihe kirakeze kandi igihe kirasohoye, ubwo abana b'abantu bazataka, ubwo Imana izabije gutura itorero. Ayiwe ngo abantu babikoze bari kubivangavanga, ngo bazamubwira ati, mwami we, ni twebwe twakoze biriya, ni twebwe twitanze mu rusengero, ni njyewe waraye ubutayu, ni njyewe waraye amahanga yose. Ariko Imana izababwira ngo, mwumve imbere mwa nkozi z'ibibi bimwe, ntago nigeze kubamenya. Iyi Imana izababwira ati, nimwumve imbere, naje ndwaye nimwandwaza, naje ndi gushaka ibiryo, naje nshonje nimwangaburira. Ngo Imana izababwira ngo, mwumve imbere mwa nkozi z'ibibi bimwe, ntago nigeze kubamenya. Imana yacabwa icyubahiro. Abakristo b'ubu ngubu baguye vuba. Kuki murambiwe vuba? Kuki muvuye mu byizerwa vuba kandi Imana yari igiye kuvuga? Kuki mutaye agakiza? Kuki inkweto zanyu muzitaye? kubera ikigofero zanyu muri kuziterera? Nyamara reka mbabwire, igihe kiraje kandi kirasohoye, ubwo abana b'abantu muzajya gutaka, mugataka, nayo izavuniramo amatwi ibabwira ngo ntago ndi kubumva. Ayiwe Imana ishimwe. Mwababyeyi mwe, muve mu byo murimo, mwubake igicaniro cy'Imana, musubize igicaniro mu nzu zanyu. Ese ki wowe hahuraga igicaniro
gicaniro byagenze bite? Niki cyagukamuye? Ese wa mupapa we ko wajyaga imbere ukavuga ubutumwa ayiwe ugafashwa ukitanga, byakugendekeye bite? Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Ingoma y'Imana reka yamamare. Igihe kirageze kandi kirasohoye. Igihe hari igihe cyagusoreraho ukiri mu rungabangabo, ukiri kuvuga ngo nzihane ejo, igihe cyasohora. Ese iki gihe gisohoye ayiwe cyagusanga hehe? Imana yacabwe icyubahiro. Ese wa mukobwa we, igihe kigusohoreyeho cyagusanga hehe? Va mu byurimo ushaka Imana, uyishakana umwete, ngo ahirwa abashakana umwete kuko bazambona. Imana ishimwe. Imana yavuze ngo abantu bayishakana umwete bazayibona. Ariko we nimba uri kuyishaka, ejo tukakubona kuri mimbara uririmba, ejo tukagusanga mu kabare. Ese Imana uri kuyishaka gute? Ese kugira ukuyibangikanya n'ibindi bigirwamana, amaherezo nayahe? Ese wa mubyeyi we, ahari uri gushakira Imana he? Ahari iki gihe Imana ije yagusanga hehe? Ese yasanga uhagaze hehe? Imana ishimwe. Aho ntiyagusanga nawe uri mu kabare, nawe uri kunywa rimwe wihishe. Ayiwe, niba mwaravuye mu byizerwa, mubivemo tumenye ko mubivuyemo. Mureke kubangikanya Imana. Umuriro w'Imana ugiye kuza, inkota y'Imana igiye gutambuka. Ahari iragusanga hehe? Umukubuzo ugiye kuhanyura. Aho nawe ntabwo biragendana n'ibishingwe. Aho nawe ntabwo waba uri mu bishingwe. Imana yacu ishimwe. Ayiwe, urabeho turagiye Nyiranzihane ejo. Ikorasi iravuga ngo urabeho turagiye Nyiranzihane ejo. Ngo Nyiranzihane ejo yapfuye atihanye. Mw'abantu mwe mwihane, dukurikiriye Imana, haba ku zuba haba mu mvura, tuyishakane umwete. Izina ry'Imana rihabwa icyubahiro. Aya ni amagambo y'Imana twasomye. Aya ni amagambo y'Imana ndayakunda cyane. Ngo igihe kiraje kandi igihe kirasohoye. Ngo inkota izagwira muri Egiputa. Ngo inkota izagwira muri Egiputa. Inkota izagwira iwawe mu gihe utagishoboye gukorera iyi Imana. Nta byiza byo hanze, ahubwo ibyo mu rusengero nibyo biba byiza. Iyi Imana iraryoshe iyo uyikurikiyemo neza, ukabihagararamo neza. Ijya igukorera iby'ubutwari, ikagutambutsa ku marembo ya ba Rupinzi. Iyi Mana twayibonye mu bibazo ubwo twari turwaye. Iyi Mana twarayibonye. Iyi Mana wayibonye uri kwiseta. Iyi Mana wayibonye ugiye kuburara, irangije irakwiyereka iguhereza amanu. Ariko dore ni wowe uri kureba nabi. Abantu bari kuvuga ibintu by'Imana, bari kubivuga ukagira ngo ni abasazi. Ariko ntabwo turi abasazi, ahubwo ni iki turimo. Ese iki kurimo kiri kukuyobora hehe? Umunyarwanda yaciye umugani aravuga ngo kari ku mutima gasesekara ku munwa. Ese nimba uri kujya mu kabare, akari ku mutima wawe kari gusohorera mu tubari. Imana ishimwe kandi yamamare. Mwababyeyi mwe, ngo inkota izanyura iwawe, kandi nihanyura ayiwe uzagaruka uri kuboroga. Icyiza wagaruka bikiri neza, kuko inkota nigera iwawe izanagutsinda muri ako kabare, izagutsinda muri ubwo busambanyi, ubwo businzi. Nta cyiza kizavamo. Ayiwe, nta cyiza kiba hanze, nta cyiza cyo hanze. Uzarebe niyo bwije uharanira kugira ngo ujye mu nzu, bishatse kuvuga ngo aha mu isi ni icumbi, kandi umuntu uri w'abandi agerageza kwitwararika akabibanamo neza na randirodi, kugira byibuze ateka
kumwongeza umushahara, namba kugira ngo abashe kuguma muri urugo neza, bakibanye neza. Imana ishimwe. Iyi si ni icumbi, icyamukamenya neza kibi ngibi byo kwisi tuzabisiga. Wagakoreye iyi Mana, wa mubyeyi we, niba Imana yaraguhaye amafaranga wayakoreyemo Imana, kugira ukuyajyana mu bitagira umumaro, mu bintu bidafite agaciro. Ibaze kuba ufite amafaranga ntubone ijuru, byaba ari ikibazo. Wa mubyeyi we, ihane ugarukiriye Imana, nayo yiteguye kugutabara. Ni umurengezi wa twese, ni Imana nyamana yagiye ku musaraba, ayiwe abambirwa ibyaha byacu, arakicaye ku ntebe y'imbabazi. Ngwino ku isoko ngari nziza, ca bugufi wa mutindi we, jya ku birenge by'umukiza arakubabarira. Ngwino ku isoko ngari nziza, ca bugufi wa mutindi we, jya ku birenge by'umukiza arakubabarira. Iyi Mana irakubabarira, iyi Mana igitanga imbabazi, iyi Mana igitanga imbabazi, irakicaye ku ntebe y'imbabazi. Tugiye gusenga, wowe wavuye mu byizerwa ukajyana umutima kure, iyi Mana iracyahari, yiteguye kuguhereza imbabazi. Kandi ndagira ngo nkubwire ngo iyi Mana izi imibare, izi ibyo uri kuyisaba. Niba utari kuyicenga, iyi Mana ni rubasha, ayiwe ihora itsinda. Iyi Mana ni umutsinzi, ni umutsinzi, yatsinze Satani. Nta mpamvu yo kugira ngo Satani akwishime hejuru, akugira imbata y'ibibi. Kandi iyi Mana yaratsinze, iyi Mana igitsinda. Ayiwe bibyonyuramo biruhije inshuti, n'iby'igihe gitoya n'ibihoraho, ntibigatume uteshuka ngo ureke Imana. Mana idahemuka tuyizera, ngo ibyunyuramo biruhije, ngo n'iby'igihe gitoya byituma utakariza icyizere iyi Mana, byituma ujyanwa kure n'amasezerano, byituma amasezerano agukamura. Mu izina rya Yesu Kristo, ayiwe Mana yacu, Mana nziza, ushoboye byose ntakikunanira. Tumaze kumva ijambo ryawe riradutsinze, nyemerera tubabarire, ababyeyi bababarire, abasore n'inkumi bababarire, abana reka ubababarire. Mu izina rya Yesu Kristo, tumaze gusobanukirwa ijambo ryawe, twongeye kugaruka munsi y'ibirenge byawe. Ijambo ryawe rirambwira ngo ijuru ni intebe yawe, ngo isi nayo ni intebe y'ibirenge byawe. Bishatse kuvuga ngo ibiri mu isi byose ni ibyawe. Tumaze kumenya ko turi abashitsi n'abimukira, duciye bugufiya Papa, reka utubabarire ibyo twagendeyemo byose, reka utubabarire, reka utubabarire. Mitima yacu iciye bugufiya, duhindishijwe Mwami Imana umushitsi n'ijambo ryawe. Nyemerera utweze, reka utuboneze mu izina rya Yesu Kristo. Reka iri jambo tumaze kubyumva Mwami Imana, duciye bugufiya, ubwiza bwawe reka bwongere butubonekeho. Reka igicaniro cyawe cyongere cyuzure kuri twebwe, reka wongere uturasire, reka twongere tumurike agakiza kawe, tumurike imbuto zawe mu izina rya Yesu Kristo. Komeza ubane natwe, ikimenyimenyi ntabwo uzatererana, intore zigutakira amanywa nijoro. Natwe turatakambye, ababyeyi baratakambye kugira ngo ubarengere. Ntuzi ibyifuzo byacu, reka kuganza kwawe, gutegeka kwawe, reka utegeke bikunde, reka wongere utegeke mu ruhande rwacu. Amashimwe yongera abe menshi, dusenge twizeye mu izina rya Yesu Kristo. Amen.